Mana, nduburira amaso yanjye ku misozi. Mbega utabarwa kwanjye kwava he? Mubimbwire. Ku Uwiteka niho guturuka, ku Mana yaremye ijuru n'isi. Ku Uwiteka niho guturuka, ku Mana yaremye ijuru n'isi. Mana, nduburira amaso yanjye ku misozi. Mbega utabarwa kwanjye kwava he? Mubimbwire. Ku Uwiteka niho guturuka, ku Mana yaremye ijuru n'isi. Ku Uwiteka niho guturuka, ku Mana yaremye ijuru n'isi. Nizemera ko ibirenge byawe biteguza, ikurinda ntabwihunikira nisinzira. Imana irinda Abisiraheli, ihora iri maso nisinzira. Imana irinda Abisiraheli, ihora iri maso nisinzira. Imana niyo murinzi wawe wo kwizerwa, niyo gicucu cy'iburyo bwawe gihoraho. Ku manywa izuba ntirizakwica, nijoro ukwezi ntuzagutinya. Ku manywa izuba ntirizakwica, nijoro ukwezi ntuzagutinya. Ku manywa izuba ntirizakwica, nijoro ukwezi ntuzagutinya. Imana niyo ikora indi ibibi byose iteka. Imana niyo irinda ubugingo bwawe neza, izakurinda amajya n'amasa, none no mu bihe bidashira. Izakurinda amajya n'amaza, none no mu bihe bidashira. Imana niyo ikora indi ibibi byose iteka. Imana niyo irinda ubugingo bwawe neza, izakurinda amajya n'amaza, none no mu bihe bidashira. Izakurinda amajya n'amaza, none no mu bihe bidashira. Izakurinda amajya n'amaza, none no mu bihe bidashira. Izakurinda amajya n'amaza, none no bidashira. Mana we, uri Imana nyir'ubutware bwose, uri Imana nyir'icyubahiro, Mwami. Hahirwa uwakwizeye, hahirwa uwagukoreye, Mwami, kuko uzamurinda amajya n'amaza none no mu bihe bidashira. Mwami, imbaraga zawe ntizihema kutugira neza, imbaraga zawe ntizihema kuturengera. Ushimwe kuri Imana idahema kugira neza umuntu wakwizeye, Mwami. Izakurinda amajya n'amaza none no mu bihe bidashira. Izakurinda amajya n'amaza none no mu bihe bidashira. Izakurinda amajya n'amaza none no mu bihe bidashira. Shima Imana. None no mu bihe bidashira, izakurinda amajya n'amaza none no mu bihe bidashira. Izakurinda amajya n'amaza none no mu bihe bidashira. Nishimiye ko Yesu ankunda, arankunda, arankunda. Nishimiye ko Yesu ankunda nubwo nakwiriye. Nishimiye ko Yesu ankunda, arankunda, arankunda. Nishimiye ko Yesu ankunda nubwo nakwiriye. Nishimiye ko Yesu ankunda, arankunda, arankunda. Nishimiye ko Yesu ankunda nubwo nakwiriye. Nishimiye ko Data wa twese yandikishije iby'urukundo rwe mu by'Imana yavuze byose. Nta kiruta iki ko Yesu ankunda. Nishimiye ko Yesu ankunda, arankunda, arankunda. Nishimiye ko Yesu ankunda nubwo nakwiriye. Nishimiye ko Yesu ankunda, arankunda, arankunda. Nishimiye ko Yesu ankunda nubwo nakwiriye. Kandi iyo nyobye nkamushabuza, nareka kunkunda nakwiriye. Kandi ikinsubizaho Yesu ari cyane no kwibuka urukundo rwe. Nishimiye ko Yesu ankunda, arankunda, arankunda. Nishimiye ko Yesu ankunda nubwo nakwiriye. Nishimiye ko Yesu ankunda. Arankunda, arankunda. Nishimiye ko Yesu ankunda nubwo nakwiriye, kandi urukundo nirwo rwazanye Yesu kunshongoza urupfu rubi, kuko arankunda ndabizi neza. Nanjye ndamukunda, ndamushima. Nishimiye ko Yesu ankunda. Arankunda, arankunda. Nishimiye ko Yesu ankunda nubwo nakwiriye. Nishimiye ko Yesu ankunda. Arankunda, arankunda. Nishimiye ko Yesu ankunda nubwo nakwiriye. Nindeba ubwiza bwe bwo mu ijoro, nzajya ndirimba iteka ryose. Nzajya mubaza ndirimbanya ni Yesu: niki cyakunkundishije? Nindeba ubwiza bwe bwo mu ijoro, nzajya ndirimba iteka ryose. Nzajya mubaza ndirimbanya ni Yesu: niki cyakunkundishije? Nishimiye ko Yesu ankunda. Arankunda, arankunda. Nishimiye ko Yesu ankunda nubwo nakwiriye. Nishimiye ko Yesu ankunda. Arankunda, arankunda. Nishimiye ko Yesu ankunda nubwo nakwiriye. Nishimiye ko Yesu ankunda. Arankunda, arankunda. Nishimiye ko Yesu ankunda nubwo nakwiriye. Mana, nishimiye kunkunda, nishimiye urukundo rwawe, urukundo rwawe watwitangiye ku musaraba i Gorogota. Watewe icumu mu rubavu, wambitswe ikamba ry'amahwa ku bwanjye, wakubiswe inkoni nyinshi, ucirwa mu maso, uratukwa kugira ngo njyewe muntu mbeho. Mwana, ndagushimira kubw'ubwitange bwawe. Wemeye kuvumwa, wemeye kwiyambika ububi bw'isi. Wari wambaye ubwiza mu ijuru, ufite icyubahiro no gukomera, wemera kubisiga byose, uraza uranyitangira njyewe muntu ntacyo nari cyo. Ibyo nasabwaga sinari kubibona byose, ariko waremeye uritanga, uraza urancungura. Mwana, ushimwe kuri Imana nzima. Iteka nagendaga ndemerewe n'ibyaha, nihagira ikibasha kumara umubabaro. Iteka nagendaga ndemerewe n'ibyaha, nihagira ikibasha kumara umubabaro. Ndashima umusaraba. Ndashima yava nziza, ariko cyane cyane ndashima Umwami Yesu, ndashima umusaraba, ndashima yamba nziza, ariko cyane cyane ndashima Umwami Yesu. Iri ni tangiriro ry'umunezero wanjye, ani umutwaro wamvuye ku mugongo. Iri ni tangiriro ry'umunezero wanjye, ani umutwaro wamvuye ku mugongo. Ndashima umusaraba, ndashima abanziza, ariko cyane cyane ndashima Umwami Yesu, ndashima umusaraba, ndashima yaba nziza, ariko cyane cyane ndashima Umwami Yesu, ndashima umusaraba, ndashima yaba nziza, ariko cyane cyane ndashima Umwami Yesu. Mu rubavu rwa Yesu havuye amaraso y'uruzi rw'ubugingo, rweza umutima wanjye. Mu rubavu rwa Yesu havuye amaraso y'uruzi rw'ubugingo, rweza umutima wanjye. Gira umwete winjire mu maraso ya Yesu, uzashira intege n'umutima wanduye. Gira umwete winjire mu maraso ya Yesu, uzashira winenge n'umutima wanduye. Ndashima umusaraba, ndashima yaba nziza, ariko cyane cyane ndashima Umwami Yesu. Ku musaraba mwiza niho umuntu abonera urwandiko rw'ijoro rutari urw'itorero. Ku musaraba mwiza niho umuntu abonera. Abagabo batatu bakamuhumuriza, ndashima umusaraba, ndashima ya mva nziza, ariko cyane cyane ndashima Umwami Yesu, umugabo ntabwenge yagiye nta rwandiko, agira ngo azinjira nk'uko abandi binjira, nuko ageze ku irembo bamubaza urwandiko rw'agatanga kambere, asanga atarufite. Ndashima umusaraba, ndashima ya mva nziza, ariko cyane cyane ndashima Umwami Yesu, ndashima umusaraba, ndashima ya mva nziza, ariko cyane cyane ndashima Umwami Yesu. Mana, tugushimira urukundo rwawe, dushimiye umusaraba wawe, dushimiye urukundo rwawe, dushimiye amaraso yawe wamennye kugira ngo twebwe tube tukiriho, tugihumeka umwuka w'abazima. Wari warabisezeranye kuzabana natwe, ngo mu ijoro habaye inama, habura n'umwe waza gucungura umuntu. Mu bizima arabura, mu bamarayika bose arabura, ariko wowe Mwami Yesu uritanga, wiyambura ubwiza wari ufite, wiyambura ubumana bwawe, wemera kuza muri iyi si yuzuye ububi, yuzuye agasuzuguro, yuzuye umujinya, yuzuye ubugome, wemera kuza kutwitangira. Ndashima urwo rukundo rwawe, ndashima umusaraba wawe wikoreye ku bwanjye kugira ngo mbone agakiza. Warakoze Mwami, warakoze Mwami, ushimwe kuri Imana yo kwizerwa. Ayigitare cy'Imana, reka ngungireho kubw'imbabazi zawe, kera waramenewe, none ubu wihishemo umujinya w'Imana, none ubu wihishemo umujinya w'Imana. Amazina, maraso byo mu rubavu rwawe binyiza uburyo bwombi urubanza rw'ibyaha n'imbaraga mbi zabyo, bye kuzatsinda ukundi, n'imbaraga mbi zabyo bye kuzatsinda ukundi. Ibyo twakora byose n'umwete wacu wose n'agahinda gasaze. N'amarira adashira, byose ntibyashobora kudukuraho ibyaha, byose ntibyashobora kudukuraho ibyaha. Ntacyo nzanye mu ntoki kibasha gucungura, simfite icyo naguha, nizeye umusaraba uwo wapfiriyeho, niwo njya niringira, uwo wapfiriyeho, niwo njya niringira. Dore nambaye ubusa, ndakwinginze unyambike, sinabasha kwikiza, ndagushaka ubuntu, unyuhagire ibyaha, mutabazi ne gupfa, unyuhagire ibyaha, mutabazi ne gupfa. Dore nambaye ubusa, ndakwinginze unyambike, sinabasha kwikiza, ndagushaka ubuntu, unyuhagire ibyaha, mutabazi ne gupfa, unyuhagire ibyaha, mutabazi ne gupfa, unyuhagire ibyaha, mutabazi ne gupfa, unyuhagire ibyaha, mutabazi ne gupfa. Shimwe Mwami Imana yacu. Umunsi mwiza nibuka n'uwo nakwemerewe, warangije kundokora, nduwawe na uruwanjye. Umunsi mwiza nibuka n'uwo nakwemerewe, wa mbere y'umucunguzi, nge nkwizibya njye nishimye, singize, singize Yesu wanyogeje ibyaha, anyigisha iby'inzira ye, ngo senge nshime nezerwe, singize, singize Yesu wanyogeje ibyaha, anyigisha iby'inzira ye, bosenge nshime nezerwe, singize, singize. Yesu wanyogeje ibyaha, warangije kundokora, nduwawe na uruwanjye. Iryo jwi ryawe ryinginga, naburane kuryitaho. Singize, singize Yesu wanyogeje ibyaha, anyigisha by'inzira ye, ngo nsengeshe menezerwe. Singize, singize Yesu wanyogeje ibyaha. Najyaga ndorongotana mu by'isi no mu ngeso mbi, nkugarutse eho noneho, sinzongera kuzimira. Singize, singize Yesu wanyogeje ibyaha, anyigisha by'inzira ye, ngo nsengeshe menezerwe. Singize, singize Yesu wanyogeje ibyaha. Iteka nza gukorera, iby'isi ndabizinutswe, no mu ipfa ryanjye Mukiza, sinzarorera kwishima. Iteka nza gukorera, iby'isi ndabizinutswe, no mu ipfa ryanjye Mukiza, sinzarorera kwishima. Singize, singize Yesu wanyogeje ibyaha, anyigisha iby'inzira ye, ngo nsengeshe menezerwe. Singize, singize Yesu wanyogeje ibyaha, anyigisha by'inzira ye, ngo nsengeshe menezerwe. Singize, singize Yesu wanyogeje ibyaha. Urakoze Yesu. Numva Yesu anyemeza ko mbuze imbaraga, ngo njye musenge iteka, ntacyo nza muburana. Numva Yesu anyemeza ko mbuze imbaraga, ngo njye musenge iteka, ntacyo nza muburana. Yanyishyuriye. Ya myenda yose yambabariye ibyaha, atuma nera de, yanyishuriye ya myenda yose yambabariye ibyaha, atuma nera de. Ni ufite imbaraga zihagije rwose zo gukiza ababembe, zigakiza umutima. Ni ufite imbaraga zihagije rwose zo gukiza ababembe, zigakiza umutima. Yanyishuriye ya myenda yose yambabariye ibyaha, atuma nera de, yanyishuriye ya myenda yose yambabariye ibyaha, atuma nera de. Singira icyiza nkora nibesherejweho n'ubuntu bwawe gusa, nezwa na maraso de. Singira icyiza nkora nibesherejweho n'ubuntu bwawe gusa, nezwa na maraso de. Yanyishuriye ya myenda yose yambabariye ibyaha, atuma nera de, yanyishuriye ya myenda yose yambabariye ibyaha, atuma nera de. Nasaga n'uwapfuye mu mutima wanjye, maze Yesu aranzura, kandi ni wonkomeza. Nasaga n'uwapfuye mu mutima wanjye, maze Yesu aranzura, kandi ni wonkomeza. Yanyishuriye ya myenda yose yambabariye ibyaha, atuma nera de, yanyishuriye. Ya myenda yose yambabariye ibyaha, atuma nera de imbere ya ntebe nzahagararayo, nzaba njyanye iminyago nyishikirize Yesu imbere ya ntebe nzahagararayo, nzaba njyanye iminyago nyishikirize Yesu yanyishuriye ya myenda yose yambabariye ibyaha, atuma nera de yanyishuriye ya myenda yose yambabariye ibyaha, atuma nera de yanyishuriye ya myenda yose yambabariye ibyaha, atuma nera de. Nta kindi gihesha gukiranuka mu b'isi no mu bo mw'ijuru, keretse kwizera kogejwe de n'amaraso ya Yesu masa, wogejwe na Yesu, watunganijwe n'amaraso, hari ubwo yakuhagije amaraso, mbese imyambaro yawe irera, wogejwe na Yesu, watunganijwe n'amaraso, hari ubwo yakuhagije amaraso, mbese imyambaro yawe irera, amaraso ya Yesu yogeje atyo abanduye imitima yabo, nimukererwa ahubwo mutebuke mwezwe imitima yanyu neza, wogejwe na Yesu, watunganijwe n'amaraso, hari ubwo yakuhagije amaraso, mbese imyambaro yawe irera. Umukiza bwazagaruka afite icyubahiro cy'ubwiza bwe, abatari bezwa bazinjiriwe mu birori by'ubukwe bate wogejwe na Yesu, watunganijwe n'amaraso. Hari ubwo yakuhagije amaraso, mbese imyambaro yawe irera? Bazatinya guhinguka imbere, bazahinduka ubwoba busa, n'ukwiyambura iyo myambaro mibi Yesu ababikiye y'ubukwe. Bazatinya guhinguka imbere ye, bazahinduka ubwoba busa, n'ukwiyambura iyo myambaro mibi Yesu ababikiye y'ubukwe. Wogejwe na Yesu, watunganijwe n'amaraso, hari ubwo yakuhagije amaraso, mbese imyambaro yawe irera? Wogejwe na Yesu, watunganijwe n'amaraso, hari ubwo yakuhagije amaraso, mbese imyambaro yawe irera? Imana ibahe umugisha ko mwadukurikiranye. Twaba turimo kuririmba indirimbo zo mu gitabo, twahereye ku ndirimbo ya 91 mu ndirimbo zo gushimisha Imana, ivuga ngo ay'igitare cy'Imana reka nkuhungireho. Twakurikijeho indirimbo ya 93 ivuga ngo umunsi mwiza nibuka, nayo iri mu gushimisha Imana. Ya gatatu yari numva Yesu anyemeza ko ndi umunyabyaha, ndetse kandi ngo njye musenga iteka ntacyo nzamuburana. Iyo ni indirimbo ya 88 mu ndirimbo zo gushimisha Imana. Dusoreje ku ndirimbo ya 68 ivuga ngo wogejwe na Yesu, ese wogejwe na Yesu watunganijwe n'amaraso, hari ubwo yakuhagije amaraso, mbese imyambaro yawe irera? Ni akabazo urimo urabazwa. Imana y'umugisha rero ko mwadukurikiranye, mukomeze kubana n'ubuntu bw'Imana, amaraso ya Yesu abomeho. Turabakunda mu izina rya Yesu, amen.